Hello, hello guys, nagarutse nje kukugezaho showbiz. Noneho nakujyanye i Bugande, kujyanye i Bugande. Nk'uko ubibona, ni amakuru afite aho ahuriye na Eddy Kenzo n'umuhanzi bita Bebe Cool, abo bose murabazi. Rero uyu muhanzi, uko mubizi, uyu mugabo bita Bebe Cool, umuhanzi muri Uganda, aherutse kuvuga ko Eddy Kenzo atakwiye kuba umuhanzi wo ku rwego mpuzamahanga kubera ko nta ndirimbo ngo afite ikaze byatari, ngo uretse indirimbo bita Sitya Sitya, wenda ngo niyo Sitya Loss, ngo niyo ndirimbo ikaze. Rero uyu mugabo bita Eddy Kenzo nawe yaje kumusubiza, ari byo ngiye kubabwira. We yagize ati: "Nta burenganzira afite bwo kumukosora mu gihe ibintu bye n'ubujiji bwe ariko abyumva, kubera ko nta muntu ufite uburenganzira bwo kuba yamukosora kubera ko we ibintu bye niko abyumva." Uyu muhanzi rero Eddy Kenzo akaba yagiye abivuga mu binyamakuru bitandukanye hariya muri Uganda, akaba yamusubije atyo avuga ati: "Rwose nta burenganzira ufite bwo kunkosora, ndetse ibintu byagumye ubifata uko ubifata mu gihe ari kubifata, ntabwo nshobora kugukuramo uko ibintu byawe ubifata." Muri make ikintu yarashatse kumubwira ni igiki? Muri make ikintu yarashatse kumubwira ko kuba avuga ko we atarenze uwo Bebe Cool, niko abifata, kandi Eddy Kenzo nta kintu yakora ngo abimukuremo. We ku bandi ararenze, gusa we nyine kuri Bebe Cool, nawe murabizi nyine, showbiz rega ni na kuri iba yagakwiye kugenda. Showbiz niko iba yagakwiye kugenda buriya rwose murabizi. Ahubwo aba bahanzi bo muri Uganda ni abahanga cyane, bashaka kugenda bubaka inkuru, natwe turabishaka mu Rwanda rwose ibyo bintu. Ngira ngo namwe murabyibuka hari beef ya Marina na Yampano, murabyibuka neza cyane. Hari beef rwose, bameranye nabi, gusa baje kwiyunga tu. Gusa hari akandi gakuru nshaka kubagezaho. Ngira ngo muherutse kubona amafoto yasakajwe ku mbuga nkoranyambaga ya Marina no ku rubuga rwe rwa Instagram, ngo yerekana uko ateye. Murabizi nk'uko bayivugira ngo ni ibitoki bye, ngo aba b'i Rwamagana ni beza, ngo bagomba kwiyerekana. Rero uyu mukobwa yagiye kuri social media adasobanura ko kuba yabikoze nibyo, ndetse agenda ku binyamakuru nka M Empire, murayizi ya Eddie, avuga ko Abanyarwandakazi ari beza, bagomba kwiyerekana nk'uko ari beza koko. Nk'uko ari beza rwose, ngo baba bagomba kwiyerekana rwose mu ishusho nziza. Rero nyine kari agaciyemo, ni showbiz nyarwanda mba nshaka kubagezaho gake gakeya. Rero kari agaciyemo, twaba turi ku nkuru ya Eddy Kenzo. Rero nuko yasubije umuhanzi Bobi Wine. Ngira ngo murabizi ko uyu muhanzi ari we ukuriye abandi, cyangwa ari umujyanama mu by'ubuhanzi wa Museveni, kubera ko hari umukobwa we bakundanye.